Aro, murahogana muyobozi. Sigi siberetega chombiti muvugana. Mujya mutuvuganira muri senateri nicyo twabatoreye nk'abasena. Umurimo wo kwihangana waturambiye pe. Konveyera yacya yaguhirika ati hangane bose. Muri banki bakubyiga bati hangane jama. Muri ntuza wagera kwigishe ugiye kuri cyakiri ya cash power bati hangane nta connection. Ariko narimba hitanye we bitabaje umusekirite w'igisore muko bita makrate nte gacha ayo data we mbayikisha nuko ngeze mu rugo cash power night ihangane aro ngwiki nihangane yewe data we ubu mbayi wande koko aro ntubyihanganire ohereza cyangwa wakira amafaranga gura umuriro n'amayinite wishura abantu benshi muri rusange hamwe na MTN mobile money Iyandikishe ku bacuruza ibicuruzwa bya MTN bakwegereye uyu munsi. Uburyo bworoshye buri hamwe na MTN. MTN. Everywhere you go.